nyuma y'iminsi itari mike abaturarwanda bose basabwe kuguma mu ngo zabo mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi muri rusange kuri uyu wa mbere tariki ya kane Gicurasi abantu benshi basubiye mu mirimo yabo nk'uko bisanzwe gusa nanone basabwa gukomeza kubahiriza ingamba zihari zo kurwanya no guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19 aba ni bamwe mu baturage bakorera mu gakiriro ka Gisozi gaherereye mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo bavuga ko nyuma y'iminsi myinshi badakora byari bigoranye ariko kuri ubu bagiye kongera gukora neza nk'uko bisanzwe nubwo nabwo bikigoye duhagazemo bwari bubi ariko kuba bafunguye uyu munsi twabyishimiye turashima leta yafunguye uyu munsi wa none kuko akazi kacu tugiye kujya natwe dukora nubwo akazi kagiye kujya kaba gakeya ariko twashimiye leta yafunguye uyu munsi wa none iki gikorwa nacyakiriye neza kuko gisa naho kigifite imbogamizi hamwe n'uko abantu benshi bamaze igihe badakora bafite ishyaka n'umwete byo kuza mu kazi niyo mpamvu ugeze hano mu gakingi ukabona organization isa naho yabuze ariko barimo barabitegura kugira ngo babishyire mu murongo neza kugira ngo dukore twubahirije amabwiriza icyo twiteze wenda ni impinduka kuko ibintu byinshi bisa naho byasubiye inyuma ariko iyo umuntu ari mu kazi dufite icyizere yuko wenda impinduka ziri buboneke abantu benshi ntibasubira mu kazi ubundi turi bwongere dusubire mu buzima busanzwe nk'uko byari bisanzwe aba bavuga ko bagiye gukomeza ingamba zo kwirinda haba hano mu gakiriro ndetse n'ahandi hanze yako ku buryo bari bukomeze guhangana n'iki cyorezo bagakora neza ariko ntihagire ushobora kwandura leta yabyoroheje imodoka irimo irajyamo abantu leta yateganyije nta kibazo birashoboka kubera yuko twese twabonye isomo tuzi kwirinda urabona ko abantu bose bagiye gukoreramo hano bambaye ubupfukamunwa nta kibazo rwose kwirinda byo birashoboka ni uko abantu baba bagihuzagurika ariko nitumara kugera mu mwanya w'uko twari dutuwe dukora cyane ko aha dukorera ari hanini buri muntu wese araza kugenda yubahiriza ingamba kandi biri gushoboka icyo bifasha gukomeza kubahiriza ingamba leta yashyizeho duhangana n'ingaruka z'iki cyorezo tunakirinda ari bwo buryo bwo kubahiriza gukaraba inshuro nyinshi zishoboka Musasanguye Providence ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi ku murongo wa telefoni yadutangarije ko bavuganye n'abakorera muri aka gakiriro mu rwego rwo kunoza ingamba zihari z'ubwirinzi ko basabye abacuruzi ko nta muntu bakira adafite agapfukamunwa ndetse n'ibindi n'ubu niho twari turi hari akenshi abantu bakora hari abafite amakoperative bakoreramo banyuze hari amakoperative atanu ahakorera buri koperative rero ifite ibyo ikora n'inyubako zabo n'abayigana uko bakora twari twavuganye na buri umwe muri muyobozi wa koperative tubasaba yuko n'ubundi bisanzwe kuri buri aho bacururiza hagomba kuboneka kandagira ukarabe cyangwa se uyu muti wifashishwa mu gukaraba intoki ubundi tubabwira ko mu iduka hatagomba kujyamo abantu hagomba kubonekamo metero imwe hagati y'umuntu n'undi nka bara bafite amatoriye yo kubaza bwo twambwe ko muri atoriye hatagomba kurenzamo abantu batandatu bo bafite bamanitse n'itangazo kuri buri yaturiye bigaragaza ayo mabwiriza uko ameze biragoye birumvikana ariko birandashoboka kuko ni ubukangurambaga buhoraho aba bagana rero ni ukuvuga ngo uruhare runini ni urw'abacuruzi kugira ngo umugana na bamubwire uko agomba kwitwara ikindi twabwiye yuko nta muntu bemerewe kwakira adafite agapfukamunwa uyu muyobozi kandi yakomeje avuga ko mu rwego rw'uko buri muntu wese ugana aka gakiriro agomba kubona agapfukamunwa bari kuvugana n'inganda zikora aka gapfukamunwa ku buryo bahashyiraho ducururizwa haba muri aka gakiriro cyangwa se mu gasantere kari hafi yaho ku buryo buri wese abasha kubona agapfukamunwa bitamugoye Jean François Regis Ndayisenga BTN i Kigali Bamwe mu baturage barema gasoko kahitwa ku Gisenyi mu kagari ka Kigara mu murenge wa Nzigi mu karere ka Rwamagana barasaba ko bakubakirwa gasoko gato ngo kuko aho bacururiza abanyagirirwa hanze imvura iguye iratunyagira kanyajya nibyo turi gucuruza bikajya hitaka ako bisakaye umuntu akaba afite nk'igitanda gisobanutse n'ahari hakaba hasakaye wacuza n'umukiriya yaza akabasha kugura nta kibazo gihari kaba nimugoroba ariko tubonye nk'isoko ryajya rirema ku manywa byadufasha kuko ni nk'amasaha abiri cyangwa isaha imwe urumva rero habonetse nk'isoko rikajya riba nko mu gitondo
byarushaho kudufasha bikaba byiza. Iri soko nubwo ari ritoya araka akumugoroba kandaburaye, ariko nubwo ari ndaburaye usanga ari isoko ryiza ririmo ibintu birimo bihahika. Icyifuzo dufite nkanjye uhagarariye isoko, nifuza yuko mwatwubakira isoko ryacu rigakomera, ugasanga n'abantu bakure baza kuhahahira. Nk'umuhungu w'umuntu hari igihe ashaka ikintu akajya za ntunga, kandi za ntunga bari kure ugasanga ariko bitwegereye gutya, n'abanyakigali bajya bahaza, dore n'umuhanda umeze neza, bakaza isoko bakarirema nta kibazo. Turabona mwadukorera isoko risakaye rimeze neza, kuko abantu bahangaha bafite amafaranga. Karangwa Alphonse, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nzige, avuga ko ngo atari isoko riba buri munsi, kandi ngo ntirikwiye kubakirwa ngo kuko byaba ari akajagari. Urugendo ntabwo ari runini, ni birometero bine, kandi isoko ntabwo riba buri munsi, rigira igihe cyo kuba, kuko ahangaha isoko ubundi rigenewe ko riba ku wa gatandatu kongerekana no ku wa gatatu. Kare ni agasoko bifashisha, ariko n'ikindi nacyo biriya banafite biri no mu mabutike yabo, biri no mu mabutike, ku buryo atari itegeko ngo habe isoko, kuko ntabwo ari ahantu ushobora gusanga ibitoki, imodoka nziza zigatwara nka toni 15 y'ikihoya, ni akantu gusa k'inyanya biyejereje aho ngaho, nk'uko umuturage ashobora gushyira ku rugo rwe akavuga ati dore ibihaza, dore watermelon, ngira ngo mwabibonye, hari aho bahinga watermelon akazishyira hariya bakajya baguriraho. Ariko ubundi ntabwo uriya rishobora kuba isoko, riba isoko hose rero kaba ari akajagari. Mu murenge rero tuba dushaka ko haba isoko rimwe, kandi niryo ryiri naryo riri muri gahunda ya leta y'akarere nako, kandi rizubakwa vuba, ariko abandi turiya dusoko two hirya no hino tukaduca. Usibye kuba abaturage bo mu kagari ka Kigarama basaba kubakirwa agasoko gato ka kijyambere, ubuyobozi bw'uyu murenge wa Nzige bunavuga ko kandi nta soko rusange ry'umurenge bugira, bityo ngo nihamara gutekereza uko haboneka isoko rusange ry'umurenge bazajya baryifashisha badakoze urugendo rurerure. Yusuf Uba na bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.